Haleluya, shalom shalom, Yesu nashimwe cyane bene data, muraho neza mwese wese agira ubuntu, mbaye ikaze na karibu ku Ano TV, nitwa Evangeliste Mama Teta, umwana w'Imana, Imana agira ubuntu bwo kuvuga ubutumwa mu mahanga yose. Ikaze cyane wowe ugeze kuri YouTube channel bwa mbere, uhawe ikaze mu muryango mugari w'abana b'Imana, ushobora kuba utariyandikisha kugira ngo ube umunyamuryango wa Hallelujah Ministries ariko kuri channel ya Ano TV. Ikaze iyandikishe rero kandi kuri iryo jambo ibumoso bwawe byanditseho sabone cyangwa subscribe. Ndasaba abantu mwese musige munkurikirana muri benshi ariko ntimujya mukanda kuri commentaire ngo mubwe ngo amen. Ese ntago mufashwa? Ikibazo ntago dufashwa. Cya kabiri ntago tubikunda. Nimba ufashijwe mu byubahiro byawe ukaba udashaka ko tukumenya, basi ujye ukanda kuri ako kantu kanditseho like. Wifashirizwa mu mutima ngo wimunyamunye, fashwa ubyerekane. Reka dusenge twumve ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye uyu munsi. Mana nziza, Mana igira neza, se umwami wacu Yesu Kristo, uyu munsi ndagushimye kandi ndaguhimbaje. Ndagushimye ko abanye nanjye kuva mu nijoro kugera muri iki gitondo nyumeka umwuka w'abazima. Reka izina ryawe rihabwe icyubahiro. Papa, nsutse umutima wanjye imbere nk'amazi kugira ngo ubanze unyuhagire unyeze ununganye, umbabarire n'umuntu wese uzumva iyo audio, uzayisharinga, uzakomantinga, nuzayilikinga. Data wera, bose ubahe umugisha, ubagasanire. Iri jambo rigira ridukura, rigiye nawe ridushyira kandi mu buryo bw'umwuka mwami uduhaze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Tugiye kumva ijambo ry'Imana riboneka muri Yobu ibice 11 umurongo wa 13. Ndasoma nihuta cyane, iyi video ni ndende, niba ndende ndashikoraho n'igice cya kabiri. Amen. Ariko iri jambo turyige cyane kandi turyinjiremo, twumve icy'Imana, twumve icy'umwuka abwira imitima yacu n'ubuzima bwacu. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Nuboneza umutima wawe ukayitegera amaboko. Nuboneza umutima wawe ukayitegera amaboko. Iki ni Ikinyarwanda gitomoye. Kuboneza umutima wawe ni nko kwihana mu mutima, warangiza ugategera Imana amaboko. Aya maboko yacu ukategera Imana amaboko. Imana ishimwe. Ngo niba hari ikibi mu kuboko kwawe ugite kure, kandi we kwemera ko ugukiranirwa kuba mu rugo rwawe. Nimba hari ikibi ufite mu kuboko kwawe ukijugunye. Nimba hari ibyo warugambiriye gukora bibi, bireke. Amen. Nicyo bishatse kuvuga ngo kandi niwemere ko gukiranirwa kuba mu rugo rwawe. Urugo rurasobanura ibintu bibiri: urugo rwawe ubamo n'urugo rwawe rwo mu mutima. Kuko ijambo ry'Imana avuga ngo ese nimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka w'Imana. Imana iri muri twebwe, Kristo ari muri twebwe, Mwuka Wera ari muri twebwe. Ni ukuvuga ngo nitwemere ibyaha ko biduturamo, nitwemere ko ishyari riduturamo, nitwemere ko inzangano ziduturamo, nitwemere ko amanyanga duturamo, nitwemere ko amoko duturamo, nitwemerere bya bindi byose byatuma Imana itaba muri twebwe tubisohore. Nimba hari ikibi mu kuboko kwacu tukijugunye, tureke gukora ibibi, dukora ibyiza, kandi imitima yacu ibonere kugira ngo Kristo abe muri twebwe, abe mu mitima iboneye. Ntabwo Imana iba mu mutima wanduye, ariko tuboneze imitima yacu kugira ngo Imana yibemo. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Umurongo wa 15. Nukuri niho uzubura amaso yawe udafite ikizinga. Nukuri nta kintu kigucira urubanza kikuri mu mutima, nta kintu kikubwira ngo ariko nawe wamanika amaboko, ariko nawe watera haleluya, ariko nawe waririmba haleluya. Nta kintu kikurimo indani. Haleluya. Umanika amaboko, ukubura amaso yawe udafite ikizinga, ugavugira Imana, ukayihamya, ukavuga ngende umukristo, nzahora ndiwe mbihagazeho. Imana ishimwe. Haleluya. Niryo banga ukuri bishimwa mu bigawa, imitima yacu ibonere mu Mana. Ibibi twakoraga tubireke, nibwo tuzaba fieri yo gukora ibyo Imana ishaka, tukabihamiriza abantu. Hari abantu basigaye bahisha ko ari abakozi b'Imana, hari abantu basigaye bahisha ko ari abarokore. Haleluya. Bitewe n'ibyo bakora, bitewe n'amanyanga bakora, bitewe n'abo babikorana. Haleluya. Ukabihisha. Boneza umutima wawe. Satani amenya aho wakoreye icyaha, ntamenya aho wihaniye.
ihano bivemo ukomeze. Abakubonera mu kahise kababwire ngo hamujue Yesu Kristo. Yesu aratubabara akadukuraho ibyaha byose twakoze. Amen. Iyi mukibi nuko tubisubiramo tukabyivurugutamo. Nimba wakoze icyaha uri umuntu inyama n'amaraso 100%. Ariko intambwe y'ubutwari no kwihana tukabireka mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Uzakomera kandi ntabwo uzatinya. Yes. Iyo uri mu Mana wararese ibyaha urakomera nubwo nta kiba kigukomeje gihari. Ntujya nyura mu bigeragezo se abantu bakajya ngo bigiye kuguhitana, ariko kubera kuri kumwe n'Imana ukumva mu mutima ufite amahoro. Uri mu bigeragezo nta kigenda, bari kukubwa ngo ugiye kujya bagiye kukucira urubanza, ugiye kujya muri gereza, ariko ukumva mu mutima wawe hari amahoro. Ushobora guta ikintu ukagita, ugata nk'amafaranga, ugata n'ibintu, ukumva mu mutima wawe uri free. Iyo turi mu Mana nuko biba bimeze rero. Tubonezwe tube mu Mana, nta mutima uzaduciraho iteka. Tuzumva amahoro adatangwa n'ibintu, tuzumva amahoro adatangwa n'amafaranga, tuzumva amahoro adatangwa na famiye, tuzumva amahoro y'Imana. Amwe Yesu yazutse abwira intumwa ze ngo amahoro amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ntacyo tuzatinya, twaraboneje imitima yacu, Imana iri muri twebwe. Umurongo wa 16, kuko uzibagirwa umubabaro wawe. Ibanga niri, nta kindi cyatuma wibagirwa ibyo waciyemo, nta kindi cyatuma wibagirwa imibabaro yose. Haleluya. Yose Kristo arayizi, ariko ikizatuma tuyibagirwa nuko tuzaboneza imitima yacu tukava mu byaha. Imibabaro tuzayibuka nk'amazi amaze gutemba. Reka dusome. Haleluya. Uzawibuka nk'amazi amaze gutemba umubabaro wo mu buto bwawe, umubabaro w'ubupfakazi, umubabaro w'ubupfubyi, umubabaro w'ubukene, umubabaro wo gucabwa, umubabaro wo kutabyara, umubabaro w'uburwayi. Imibabaro yose yari kuri iyo mvuze niyo ntavuze, uzayibuka nk'amazi amaze gutemba. Haleluya. Yesu ashimwe. Kandi ubugingo bwawe buzarabagirana kurusha amanywa y'ihangu. Imana ishimwe we. Haleluya. Ubugingo ntabwo ari uyu mubiri uri kubona w'amatesa. Ubugingo bwa mama Tesa, ubugingo bwawe buzabarabagirana nk'amanywa y'ihangu. Haleluya. Nuboneza umutima wawe ukayitegera amaboko. Nimba hari ikibi ufite mu kiganza ukakijugunya kure, ubugingo bwawe buzarabagirana nk'amanywa y'ihangu. Imana ishimwe. Haleluya. Yesu ahabwa icyubahiro. Naho haba umwijima hazatambika umuseke kuri wowe. Naho haba umwijima, naho bwaba bubuditse, naho haba icuraburindi, kuri wowe wamaze kuboneza umutima wawe ukayitegera amaboko, haba hari ikibi mu kiganza ukakijugunya. Naho haba hijimye, kuri wowe hazaba umucyo. Imana ishimwe. Yesu niwe mucyo w'isi, Yesu niwe mucyo w'abakijijwe, Yesu niwe mucyo w'abemereye Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kandi uzaba amahoro kuko hariho ibyiringiro. Nta kindi kizongera kukwima amahoro kuko hariho ibyiringiro. Ibyiringiro byawe bikaba ari muri Yesu Kristo. Nta kizagutwara amahoro, yaba ari amagambo, yaba ari ukugusebya, yaba ari ukukubeshyera, yaba ari ukukuvuga nabi, yaba ari ukugucinyaguza. Nta kizagutwara amahoro yawe. Izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Ngo naho haba umwijima hazatambika umuseke, kandi uzaba amahoro kuko hariho ibyiringiro. Nukuri uzakebuka ibigukikije, wiruhukire mu mahoro. Ibigukikije bizaba ari byinshi, ibyago n'amakuba, ubukene n'inzara, bizaba bigukikije bikugaragiye. Uryama usinzire wiziguye. Uko nukuri. Reka dusoma hakurikiye. Kandi kandi uzaba mu mahoro kuko hariho ibyiringiro. Nukuri uzakebuka ibigukikije, wiruhukire mu mahoro. Uzaryama he kugira ikigutera ubwoba. Amina. Haleluya.
uzaryama he kugira ikigutera ubwoba, nk'uko handitse ngo nzajya ndyama sinzire niziguye, koko ndinda ari maso. Yesu aratubundikiye, atubundikije amababa ye, tuzaryama twiziguye. Nidukura ibishimwa mu bigabo, tuzaba akanwa k'Uwiteka. Nidukura ikibi mu mitima yacu, nta kizatubuza gusinzira, nta stress, nta stroke, nta dementia, nta zayima. Nowe, Imana iri muri twebwe izatwuburira, itugire bazima, itugire basha, itubere Imana, iturwanirire. Abandi bari kurwanira ubutaka, bari kurwanira ibi abandi bari kuvuga ngo ntago tuzakuraga. Ndi muri Yesu, humura bitware. Yesu ni umwami. Imana ishimwe. Haleluya. Nukuri uzakebuka ibigukikije, wiruhukire mu mahoro. Nukuri ibyo byose twebwe tuzi n'ibyo tutazi, tugiye kuruhuka mu mahoro. Apana urupfu. Umuntu niwe wapfa akavuga ngo aruhuke mu mahoro. Uzaruhukira mu isi utarapfa, nuba muri Yesu Kristo by'ukuri. Imana ishimwe. Uzaryama he kugira ugutera ubwoba, usinzire habe n'umurozi, habe n'amahembe, habe ibyo bagutonya, habe ibyo bagucirukira, ukarara uruhinga, ukarara waburagiwe, abandi bagasinzira bakagona, wowe ukarara ukanuye. Imana igiye kuguha ibitotsi, uryame mu mahoro masa mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nukuri benshi bazaguhakwaho. Haleluya. Nituba mu Mana, benshi bazaduhakwaho, benshi bazaduhakwa, benshi bazaduhakwa. Ni ijambo ry'Imana ngo ni ukuri. Iyo ikintu kijemo ngo ni ukuri, kuba kuri mu Imana, benshi bazaguhakwaho. Mwene da, humura, tuza, itumbirire Yesu, wiringire Yesu, ibyiringiro byawe bibe mu Mana. Imana izakugirira neza. Ariko amaso y'abanyabyaha aziheba, kandi ntibazabona aho baguhungira. Amaso y'abataraboneje imitima yabo, amaso y'abatarakuye ikibi mu kiganza cyabo aziheba, nta n'amahoro bazagira. Mwene data, ndakugira inama, nanjye nigira, tuve mu bidatunganye, dukurikire Yesu, twiringire Yesu, tumuhe imitima yacu, tumwiringire nawe akora ikintu gishya muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo. Reka ndangize. Kandi ntibazabona aho guhungira, n'ibyiringiro byabo bizaba guheza umwuka. Abanyabyaha muri kunyumva, Imana ikunda umunyabyaha ariko yanga icyaha. Ngwino muri Yesu akuruhure, ngwino muri Yesu agucungure, agukure iyo mibabaro, agukuremo ako gahinda, agukuremo izo nzangano, agukuremo aya mashyari, agukuremo byo byose byari bikuriho. Yesu agutegeye amaboko, ngwino akuruhure, ngwino agutabare. Wagiye mu bapfumu biranga, wagiye zahe biranga, ngwino kuri Yesu. Niwe utanga amahoro, niwe utanga urubyaro, niwe utanga umugisha, niwe utanga ibyangombwa, niwe utanga ubwenegihugu bw'ibindi bihugu, niwe utanga amahoro mu rugo rwawe no mu rushako no mu rubyaro. Ngwino boneza umutima wawe, icyo wari ufite kure kijugunye, ugiye kugirirwa neza na Yesu. Ugiye gutangira kuri fondasiyo ya Yesu Kristo, nawe azidebriya muri byose kandi azaguha umugisha. Imana amare guha umugisha, Imana amare kugire neza. Reka dusenge umunota mu mike. Mana nziza, ndagushimye kubw'ijambo ryawe Uwiteka Nyiringabo washyize ku mutima wanjye. Ndagushimye nyagora ku ngoma. Senge umuntu wese wumvishe rino jambo rikagira aho rimushyira, rikagira aho rimukure, rikagira naho rimushyira. Muha umugisha, uteye intambwe yo kukwakira akava mu bibi yararimo. Mwami, musiye mu gitabo cy'urupfu, mwandike mu gitabo cy'ubugingo. Ubwo uzaza gutwara itorero ntuzamusige. Mwuka Wera atangirana urugendo nawe, kuko ibi bintu nta wabishobora utamushoboje. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana iguha umugisha mwinshi, Imana ikugirire neza, Imana iha umugisha umuntu uzakomanta akavuga ngo amena, uzakunda iyi video. Imana iguha umugisha, uzayisharinga mu nshuti zawe, mu bavandimwe. Abantu twese dukeneye Imana, abatineje bakeneye Imana, abana bato bakeneye Imana,
abakuru nkatwe dukeneye Imana, abaturenze mu bukuru bakeneye Imana, abakambwe bakeneye Imana. Dusharinga ubu butumwa, tuboneze imitima yacu, ikibi twari dufite mu kiganza tugite kure, kugira ngo Imana y'amahoro ibe muri twebwe, iduhe umugisha, itugasanire, iturindire abana, iturindire ibyacu, iturindire imiryango, mu izina rya Yesu.